RedBlue JD. Reka mbasuhuze mwese twongeye guhurira kuri channel ya RedBlue JD kandi ndabashimiye cyane muri mwe muri kumva iki kiganiro. Hashobora kuba harimo abarwaye indwara zitandukanye zaba z'ibyorezo cyangwa zisanzwe, ariko ndabihanganishije cyane ibyago duhura nabyo ku isi tubona bitugeraho ariko tutazaho biturutse, tukisanga turi mu bibazo kandi bikomeye. Icyo nakubwira ariko benshi batajya batekereza nuko hari abantu birirwa bakora uko bashoboye kose kugira ngo bashyire mu kaga abatuye isi, nko guteza ibyorezo n'izindi ndwara ziganjemo izidakira, guteza imfu za hato na hato, intambara z'urudaca, iterabwoba, umwiryane, ibiza n'ibindi byinshi. Ibi byose nidukunda gutekereza kumva n'imvano yabyo, nyamara hari imiryango ikomeye cyane ikorera mu rwisho kandi ikorana n'imbaraga za sekibi ibiduteza. Ku isi yose hari imiryango ibarirwa mu magana ihurirwamo n'ibikomerezwa igakora ibikorwa byayo mu ibanga rikomeye, ariko byose bigamije gutwara isi uko babyifuza. Uyu munsi mu kiganiro cyacu tugiye kugaruka kuri imwe muri iyo miryango, turebe uko ikora na bamwe mu bantu bazwi bayirimo n'ibindi byose bivugwaho. Nta handi turi bubane uretse kuri RedBlue JD nyine. Nitwa Jean Claude Nshimimana. Gucikwa iki kiganiro ni ukunyagwa. Reka duhere ku muryango w'ibanga ukomeye cyane washinzwe mu 1832 ushinzwe n'abanyeshuri bigaga muri kaminuza ya Yale yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu muryango witwa Scar and Bones. Mu bantu bashinze uyu muryango harimo na se waje kuba perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, William Howard Taft. Buri mwaka hatoranywaga abantu 15 bagombaga kwinjizwa muri uyu muryango wa Scar and Bones. Igitabo cya Alexandra Robbins yise Secret of the Tom kivuga ko uyu muryango wakoreraga mu nyubako yitwa Tom, mu cyumba kitagiraga idirishya na rimwe. Hejuru y'iyi nyubako hari hari ikibuga cy'indege cyagombaga kugwaho kajugujugu yatwaraga abantu bitabiraga inama y'uyu muryango wa Scar and Bones. Iyo ugerageje gushyira izina ry'uyu muryango mu rurimi rw'Ikinyarwanda usanga bivuga igikanka cy'umutwe ndetse n'amagufwa, byumvikana ko n'izina ryawo ubwaryo riteye ubwoba. Uyu muryango rero wakoraga ibikorwa byawo mu ibanga rikomeye cyane, ariko bikagira ingaruka mbi ku bantu batawurimo. Reka uyu muryango ntitutindeho cyane, tuzawugarukeho hamwe n'iyindi. Ahubwo uyu munsi reka duse n'abatinda ku bikorwa bishya by'umuryango usa n'ukomeye kurusha iyindi, umuryango wa Illuminati. Iri jambo Illuminati rifite inkomoko mu Kilatini ku ijambo Illuminatus bivuze Unrated mu Cyongereza. Ibu bishyize mu Kinyarwanda byabisobanuye abamurikiwe. Abantu bari mu muryango wa Illuminati bumva bakwifata nk'abantu bafite ubwenge buhambaye, bityo bakumva bagomba kuyobora isi yose kandi uko babishaka. Imvo n'imvano y'uyu muryango washingiwe muri kaminuza yo mu Budage yitwaga Anglo-Study University. Icyo gihe wari utangijwe n'umwarimu wahigishaga witwaga Adam Weishaupt. Uyu mugabo ni nawe uhaye umuryango izina rya Illuminatus cyangwa se Illuminati ku itariki ya mbere z'ukwa gatanu mu 1776. Uyu muryango ukorera mu rwihisho cyangwa se mu mwijima. Adamu n'abayoboke be bawushinze ufite intego zo kurwanya imihango bitaga kidasobanutse yakorwaga n'abatuye isi. Bari kandi bagamije guhashya imyemerere y'Imana babonaga igamije guhindura imyitwarire y'abatuye isi. Si ibyo gusa kandi, kuko bumvaga bagomba gushyiraho uburinganire ku bantu bose bo ku isi. Kuva uyu muryango w'umwijima washingwa mu mwaka w'1776 watangiye no gushaka uko wakagura ibikorwa byawo, gusa Leta y'Ubudage na Kiliziya Gatolika urawurwanya wivuye inyuma kugeza ubwo utangiye gucika intege bitewe n'uko wari wakumiriwe mu Burayi. Wasaga nk'utangiye gushinga imizi mu mujyi wa Monico mu Budage, ariko wari uyobora agace ka Autriche witwaga Theodor yawamaganiye kure maze arandura ibikorwa byawo byose ku mugaragaro ku itariki ya kabiri Werurwe hari mu 1785. Icyo gihe rero byasaga naho Illuminati isenyutse burundu, kuko yari bagiranye razima burundu n'ibikorwa byayo byose yari yaratangiye gukwirakwiza mu Burayi. Icyo gihe bari barashinze umuryango wa Illuminati harimo na Adam Weishaupt barahunze maze unyiruka utangiza ahungana inyandiko zawo zose zabagamo ibijyanye n'uyu muryango byose.
hagati y'umwaka w'1997 na 1997 1998 uwitwaga Augustin Barwell ndetse na John Robinson batangaje ko Illuminati yagarutse kandi iri gukora neza kandi ikomeje ibikorwa byayo byiganjemo iby'ubugambanyi kandi ko bitazigera bihagarara gukorwa. Icyo gihe uyu muryango uvuga gukorana na Satani watunzwe gatoki mu kugira uruhare mu mpindura amatwara y'Abafaransa cyangwa se French Revolution. Mu mwaka w'igihumbi na 1802 ibikorwa bya Illuminati byakuriwe mu bice bitandukanye byo ku isi cyane cyane mu Bwongereza no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Icyo gihe ariko ibikorwa by'uyu muryango nk'inama n'ibindi byakorerwaga mu bwiru buhambaye, maze uwashakaga kuba umunyamuryango bakamuhitamo mu nteko zabo, ariko akarahirira kutazigera amena amabanga y'uyu muryango ndetse akemera no kuba yatanga ubuzima bwe kugira ngo agere ku byo yifuza byose binyuze muri Illuminati. Kuva icyo gihe rero benshi mu bantu bari bafite imitungo ihambaye batangiye kwinjira muri uyu muryango warugizwe n'agasiko k'abantu katari kanini, ariko biyemeje guhindura isi mu murongo bifuza binyuze mu kugena amabwiriza n'amategeko yabo. Abantu bafatwa nk'abasitari harimo abahanzi bakomeye cyane nabo batangiye kuyoboka umuryango wa Illuminati kuko bumvaga ko ariho bazakura ubuhanga budasanzwe, kandi benshi bizera ko imikorere yawo ishingiye ku mbaraga za Sekibi. Mwibuke ko nababwiye ko kugira ngo wemererwe kujya mu muryango wa Illuminati wagombaga gutanga ubuzima bwawe nk'igitambo. Ubwo rero iyo washakaga kuvamo wagombaga kuba wiyemeje kuvutswa ubuzima kuko wabaga warabutanze butakiri ubwawe ndetse waranemeye kutazatatira indahiro warahiye. Uyu munsi ibimenyetso bya Illuminati birakoreshwa ku isi hose ku ntego yo gukwirakwiza ibikorwa byayo binyuze mu ndirimbo, amafilime n'ibindi. Nubwo hari n'abakoresha ibyo bimenyetso batabizi ngo nuko babibonanye abasitari bakomeye cyane ku isi, nyamara ntibamenye ko bikoreshwa n'abayoboke b'uyu muryango wa Sekibi witwa Illuminati. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari abaperezida bagiye bamagana ibikorwa bya Illuminati ku mugaragaro nubwo bamwe bitabaguye amahoro. John F. Kennedy wabaye perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yagize ati: ijambo ibanga ntirikwiye muri iyi si, ntirikwiye nkatwe nk'abantu. Dukwiye guhaguruka tukarwanya iyo miryango ikorera mu ibanga, tukamagana izo ndahiro z'ibanga n'iyo mikorere yihishe. Ntacyo dushyigikiye. Isi iyobowe ku buryo bw'ibanga ngo yigarurire abantu, igashingira ku bugambanyi aho gukora amatora, igashingira ku bitero by'ijoro aho kuba imirwano ya gisirikare izuba riva. Iyi ni imikorere yigaruriye abantu benshi, ikabahuriza mu nyubako ntoya ikora nk'icyuma gihambaye gihuriza hamwe ibikorwa bya gisirikare, politike, ubutasi na za siyanse, ubukungu ndetse n'ibindi. Amafaranga bakoreshamo ntamenyekana. Ibi ni urwanda rwa bikorwamo ntibyandikwa ndetse nta nibanga ryabo rijya rijya hanze. John F. Kennedy yavuze ibi ariko byamuviriyemo kwicwa mu buryo budasobanutse. Yicirwa i Dallas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari ku wa gatanu tariki ya 22 z'ukwa 11 mu 1963 ku isaha y'isaa 6 n'igice z'amanywa. Icyo gihe yari ari mu modoka agenda n'umugore we witwaga Jacqueline. Urupfu rw'uyu mugabo nta gushidikanya rwari rwishwe inyuma n'agatsiko k'abagize Illuminati batari bishimiye ko Kennedy adashyigikiye ibikorwa byabo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muri iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugeza ubu gisa nk'aho cyabaye indiri y'ibikorwa bya Illuminati kuko n'abaperezida bagiye kuyobora iki gihugu bagomba kuba baranyujijwe muri uyu muryango bakiri bato kugira ngo bazabikomerezwa. Ibi kandi ni ibintu byigaragaza kuko hari n'ibirango by'uyu muryango bigaragara muri bimwe mu bikoresho byo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Urugero, urebye mu noti y'idolari rimwe ryo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubonamo ishusho ya piramide igaragaramo ijisho rimwe rikanuye. Iki ni kimwe mu bimenyetso bya Illuminati. Ishusho y'ubwigenge kandi yo muri Leta New York muri Amerika nayo igaragara mu rumuri nka kimwe mu bimenyetso bya Illuminati. Benshi bahamya ko ari itegeko ko umuntu ugiye kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika agomba kuba ari mu muryango wa Illuminati. Gusa perezida ucyuye igihe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump we yavuze ko Illuminati atayizi na gato.
mu ruganda rwa sinema rwo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ruzwi nka Hollywood, usanga barajwe inshinga no gushyiramo ibirango by'uyu muryango Illuminati, kandi mu ibanga rihambaye ku buryo bikwirakwizwa ku isi hose, ibyinshi muri byo bigakundwa n'abatari bake, nyamara batazi ko byuzuyemo ibikorwa bya sekibi. Ibi birango kandi biba bibitse imbaraga, bikurura abantu ibikorwa bibi no gutuma bakomeza kwiringira imbaraga za Satani, ndetse no gukurura abantu ibikorwa by'iterabwoba. Iyo tureba amafilime turaryoherwa cyane, ariko inyinshi zikubiyemo ibikorwa bibi, nyamara ntiduhita tubimenya ako kanya kuko ziba zarakoranwa ubuhanga buhanitse. Ibyo tubona mu mafilime twirirwa tukanarara tureba ni nabyo tubona abahanzi bakomeye ku isi bakora, twarangiza niba ari ibimenyetso bakoze bamwe muri twe bakabikoresha ngo ni ibyamamare. Uyu munsi iyo umwana abonye abahanzi biganjemo ab'igitsina gore bambaye hafi y'ubusa, ahita atangira kumva kutabikora ari ukutajyana n'iterambere, maze ugasanga yambaye umukandara ngo ni ijipo, ari uko yabibonanye Rihanna ndetse n'abandi. Ibi byose ibyinshi biri mu ntego za Illuminati, kandi nshaka navuga ko umugambi wayo wagezweho kuko ibikorwa byayo biri ku isi yose. Nta muntu n'umwe wakoranye na Illuminati ngo ayivemo maze ntahite yamburwa burundu ubuzima bwe, kuko nababwiye ko aba yarabutanze kera. Bamwe mu bantu bagiye muri Illuminati ariko bashaka kuyivamo bagahita babambura ubuzima bwabo, harimo nk'umuhanzi w'umunyamerika wakundwaga cyane mu njyana ya hip hop witwaga Tupac Amarushakuru. These hypocrites are having bitch, cause I'm not fighting, defying, envious because I will be relegated, any oppressor, ambitious. Uyu mwana akiri muto rwose yiyemeje kujya mu muryango wa Illuminati, maze arahirira ko atazigera atatira igihango cyo kumena amabanga y'uyu muryango, kandi yemera ko atanze n'ubuzima bwe nk'igitambo. Uyu mwana w'umuhungu yaje kuba icyamamare, abona n'ubutunzi bwinshi cyane, atangira kwifuza kuva muri uyu muryango wa Illuminati no kumena amabanga yawo mu ndirimbo no mu buzima busanzwe. Tupac Amarushakur yahaze ubuzima bwe maze ahimba indirimbo ayita Illuminati. Muri iyi ndirimbo yaravugaga ati abantu boshywa n'ibigare, ati byakugora kumvutsa ubuzima, ndi umwirabura, ati kuko ngarutse nk'uko Yezu yaje ku isi. Tupac ariko yakinaga n'umuriro kuko ku myaka 25 gusa yaje kuraswa n'abantu batazi muri Las Vegas ho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi byari uruca abana kuko nta wundi wari gukekwa usibye Illuminati yari yaratatiriye igihango cyayo ayimenera amabanga. Uyu munsi n'umwana ubyirutse abwirwa cyangwa kumva ko higeze kubaho umuhanzi ukomeye cyane witwaga Michael Jackson, wari icyamamare kuko n'indirimbo ze ziracyakunzwe cyane ku isi yose. Umugabo wari ufite na dance cyangwa se imibyinire idasanzwe, uyu muhanzi w'icyamamare kwamamara kwe nta kindi cyari kibyihishe inyuma usibye imbaraga za Illuminati. Kimwe na Tupac Amarushakur, Michael Jackson nawe yamaze kuba igikomerezwa atangira kumena amabanga ya Illuminati. Michael Jackson wasa n'uwapfuye nabi kuko Illuminati yamuteje indwara zikomeye cyane nka kanseri, yamuzahaje asigara angana n'urudodo, maze bavuga ko yishwe n'indwara y'umutima. Uyu mugabo utazigera yibagirana ku isi, nta gushidikanya ubuzima bwe bwatwawe na Illuminati yari yarabuhaye igihe yabirahiriraga nubwo ataje kubyubahiriza. Hari amatsinda yabayeho mu myaka y'igihumbi 1970 yo yeruraga agatakagiza ibikorwa bya Illuminati ndetse bikanaririmbwa mu ndirimbo zabo. Itsinda ryitwaga Rolling Stone ryaririmbaga injyana ya rock, bo bashyiragamo ibikorwa bibi bya sekibi mu mashusho y'indirimbo zabo bakanaziririmbira abantu ku mugaragaro. Ibi ariko ntibyababuzaga gukundwa bitewe n'imbaraga bakeshaga indahiro barahiye igihe babaga bagiye kujya muri Illuminati. Umuhanzikazi w'Umunyamerika witwa Lady Gaga usanga indirimbo ze zose zuzuyemo ibikorwa n'ibimenyetso bya sekibi, kuko ntatinya no kujya ku rubyiniro yiyambariye ikanzu ureba ukabona ikoze mu nyama n'ibindi biteye ubwoba. Nyumvira nk'indirimbo Lady Gaga yayise Yuda cyangwa se Juda, aharirimbamo amagambo mabi ku bakristu n'abandi bemera Imana. Aba yivugira ati ndi mu rukundo na Yuda, ati yaje mba niteguye kumwoza ibirenge, agakomeza avuga ati Yuda ndacyamukunda, ati Yuda ubishaka wanansoma nubwo bitemewe.
agerageza kwerekana ukuntu yemera Yuda nubwo bavuga ko yagambaniye Yesu bamufata nk'umuntu w'agaciro cyane mu buzima bwe. Abahanzi bakomeye nka Jay-Z ndetse na Kanye West babazwi ko baba muri Illuminati ndetse bakoresha ibimenyetso byose by'uyu muryango w'umwijima mu bihangano byabo. Uzareba indirimbo yitwa Niggas in Paris, uzasangamo ibimenyetso nawe ubwabo bizakugora kubyumvisha ndetse no kubisobanukirwa. Gusa ibyinshi muri byo hari n'abana ba hano mu Rwanda babyigana kandi rwose baba bifubitse amabi ya Illuminati. Bamwe mu bahanzi muzi benshi bari mu muryango wa Illuminati harimo nka Rihanna, Miley Cyrus, umuryango wa Jay-Z, Beyonce, Katy Perry, Lil Wayne, 50 Cent, Justin Bieber n'abandi benshi. Umunyamideli Kim Kardashian nawe ntiyatanzwe muri uyu muryango wa sekibi wa Illuminati. Ushaka kumenya n'abandi bahanzi bari mu muryango wa Illuminati wasura urubuga rwa pinterest.com. Abantu bakomeye ku isi bari mu muryango wa Illuminati bajya bahura bakaganira, ariko twese biragoye ko twarabukwa kuko ibikorwa byabo biba mu ibanga rihambaye. Muri izi nama zabo niho bagenera uburyo isi igomba kuyoborwa, umubare w'abatagomba kurenga ku isi n'ibindi birimo kugenda bahungabanya ubukungu hirya no hino ku isi. New World Order cyangwa se gahunda nshya igamije kuyobora isi, mu ntego zayo harimo no kuzagabanya umubare w'abatuye isi ukava kuri miliyari 7 n'ibice 7 bakavanamo miliyari 6 maze isigasigara ituwe na miliyari 1.7 gusa. Kandi byose bikozwe na Illuminati. Nta bundi buryo ibi bizakorwamo uretse guteza indwara n'ibindi bitana abantu rusorongo kugeza ubwo hasigaye umubare bifuza. Icyorezo cya COVID-19 kitaraza mu ntangiriro z'umwaka 2020 ku isi yose dukurikije ibyo WeForum itwereka, abagera ku 150,000 bapfaga buri munsi. Namwe muza b'icyorezo cya COVID-19 kiri guhitana kugeza ubu kuko 150,000 byikubye inshuro nyinshi. Illuminati yari ifite intego yo gukuba kabiri umubare w'abapfa buri munsi ku buryo buri mwaka hazajya hapfa bagera kuri 127,000,000 bose kandi mu bintu by'amaherere mu gihe kitarenze imyaka 50 yonyine bigenze uko. Umubare Illuminati yifuza no wazaba usigaye ku isi mu mwaka w'1993 wari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Bill Clinton yasinye amasezerano yemeza ko ashyigikiye ko abatuye isi bagomba kugabanywaho byibuze miliyari 1. Aya masezerano yiswe Biodiversity Treaty. Biragoye ko umuntu yavuga iby'imiryango ikora mu rwihisho kandi igamije kurimbura abatuye isi no kuyiyobora uko babyifuza ngo abirangize, ariko ndahamya ko twagiye twumva uko bihagaze kugeza ubu. Reka rero nsoreza iki kiganiro cy'uyu munsi mbashimira cyane kuba twabanye. Gusa ibiganiro bya RedBlue JD byo birakomeza, naho njye nitwa Jean Claude Nshimimana. Mukomeze kugira amahoro mwese. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo, hari icyo wakora? Ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese.
none niba dutandukanye kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese kuyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe RedBlue JD ni inkuru yo kubara ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose nta muntu nzi wakoze ibirori inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe uvuze ubukwe bwagenze neza abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe mu nama no mu bindi birori abavuze RedBlue JD RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbara nkuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD taraza abakorera munsi isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo wahamagara kuri 0788 536 55 55. RedBlue JD.